Hello, ndabasuhuje mwese, nizere ko mumeze neza aho muri hose, aho muva mukagera. Nimba uri mushya kuri channel yanjye, ndakwakiriye, ntiwibagirwe gukanda subscribe. Ikaze. Uyu munsi tugiye gutegura spaghetti bolognese. Kanangira mbereka ibyo tubuze kwifashisha. Dufite ubuto, turakoresha ikiro cy'inyama ziseye, ibitunguru, amapavuro, turakoresha persil, umunyu, amaspaghetti, turaza gushyiramo na tungurusumu. Dutangire dukaranga izi nyama, ntushyiremo amavuta menshi, ugende uvanga kugira ngo zishye hose. Ubundi nurangiza ushyiremo ibitunguru, nabwo ugende uvanga uvanga vanga neza. Ntabwo nakoresheje amavuta menshi, gushyiramo amavuta makeya rwose, si ngombwa ngo uzikarange zibe nk'intuza. Gushyiramo amavuta makeya, ukomeze uvanga kugira ibitunguru bishye. Dushyiremo amapavuro, si ngombwa ngo ushyiremo, ntushyiremo amabara nk'uko nabikoze, wowe washyiramo ubwo wabashije kubona y'icyatsi, washyiramo uko bishobokera. Nabwo dukomeze tuvange neza kugira ngo amapavuro aze gushya neza nayo. Upfundikire kandi dushyiremo n'umunyu kugira ngo bikomeze bigende neza. Turashyiramo n'ama tungurusumu nazo ushyiramo ukavanga kugira ngo nazo zize gushya neza. Ukureka amapavuro, byose twashyizemo bize gushye neza, utangiye ushyiramo ibirungo. Washyiramo uko ibirungo byose ukoresha mu gikoni rwose uko ubishaka, amapaprika, amakari, washyiramo kari cyangwa kurukuma uko bigushobokera, akamagi nako washyiramo uko bishoboka kabisa, ushyiremo ibirungo bikuryohera. Ubundi dushyiremo ibirungo, nibimara gushya neza turaza guhita dushyiramo sauce tomate, amasosi tomate n'inyanya ziseye, kugira ngo bize kugira isosi ize kuza itukuye. Uze kureka sauce tomate bishye ize gushya neza, biraza kuba bitukura biryoshye. Urabona ko birafashe, ukiza waza gushyiramo utuzi dukeya, ntushyiramo amazi menshi bitaza kunoza, bitaza kuba birekuye cyane. Ugomba gushyiramo amazi make, ukomeza ukavanga, ubundi ukaza kubiha umwanya muto bigashya kugira ngo bize gushya neza, tuze kubona uburyo tubivanga mu masipageti. Hano kuri uyu mwanya bikaza gutogota neza kugira ngo isosi, amasosi tomate neza twashyizemo n'inyanya bishye neza, kugira bize gutukura. Ndaje mbite ntangira nteka amaspaghetti. Ngewe amaspaghetti nakoresheje ahira iminota 10, hari n'ahira iminota 5 bitewe na marike wakoresheje cyangwa ubwo. Ubwo amaspaghetti kuyashyiramo, kuza kuyahisha neza kugira ntaze gutema cyangwa ngo afatane. Uko mubibona rwose amaspaghetti yanjye ngewe ntago afatanye, ararekuranye, ararekuye, ntago rwose ninza gushyiramo iriya sosi biraza kuba bimeze neza bidafatanye. Ndaje minine nkuremo amazi zahiye, ndaje nkuremo amazi, ubu ntangire nshyiremo ya sosi y'inyama ziseye twakoze. Umva biraryoshye, umva uko ubona ko bisa, birasa neza, uko bisa neza nako bihumura, uko bihumura nako biryoshye. Wow. Umva bimeze neza kabisa. Nawe nimba ushaka guteka, umva kubiteka ni iminota itamara, ni ibintu bidafata igihe kinini cyane kandi birihuse. Umva n'uwari wese yabikora, yaba ari n'umugabo mu rugo rwose, ibi ntabwo ari ibintu bikomeye pe, yabikora. Habaye. Yo yoroshye kuyiteka rwose, nta buhanga bwinshi bisaba, ni indyo yoroshye kuyiteka rwose. Ndabashimiye mwese uko mwabanye nanjye. Waba uri mushyashya kuri channel, please subscribe kugira ngo mukomeze munshyigikire. Kunshyigikira kwanyu ni inkunga ikomeye cyane. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibane namwe. Murakoze, umva birasa neza, muryoherwe n'abatayibonye, kandi Imana ikomeze ibacire inzira. Ndabashimiye cyane kuba mwabanye namwe. Nimba uri umuntu ukunda akamayoneze rwose, warenzaho hejuru cyangwa udutunguru ugashyiraho ku ruhande, cyangwa ufite n'agasalade. Ngewe nakoresha, nashyizeho agasalade ku ruhande rwose, nibyo byari bindyoheye. Biraryoshye. Mwakoze cyane, Imana ikomeze ibarinde. Nawe ubutaha, videwo nshyashya ziraje. Ciao.